kuramo mwese ndashimira Imana cyane ku bw'uyu munsi tugiye gufatanya ijambo ry'Imana. Imana niyo mbereho. Hanyuma ndashimira na Pastor Didier n'abo bakorana bateguye iki giterane cyanezeza ijuru. Mbashimira atari uko bantumiye gusa, ariko nanone bashimira n'iyi teme yanezeza ijuru, ikaba ariyo mperaho izina ry'igiterane. Kuko ni ikintu gikomeye cyane, akenshi twebwe dushaka ko Imana itunezeza, ariko si kenshi dutekereza yuko tugomba kubanza tukayinezeza hanyuma yo ikatunezeza. Ni ikintu abantu benshi batajya batekerezaho. Rimwe itegereza mu nyigisho nyinshi zicaho muri kino gihe, abantu bazakubwira ngo ni false gospel, ngo ni ubutumwa butari bwo. Ntabwo ari byo, ahubwo ni ubutumwa buciyemo kabiri. Uwigisha yuko umuntu w'Imana wese agomba kuba hari umukire, ntabwo abigisha ubutumwa bw'ibinyoma, ahubwo aba buciyemo kabiri. Ukubwira yuko uri umutsinzi, uri umutwe utari umurizo, ntabwo ari ubutumwa butari bwo, aba yabuciyemo kabiri. Kuko iteka ryose mbere yuko Imana itanga umugisha, irabanza igatanga conditions ugomba kuzuza kugira ngo uwo mugisha ube uwawe. Niryo kosa abantu benshi bakora. Imana inavuga ngo niwumvira aya mategeko n'amateka nguyu munsi, ukagira umwete wo kuyakurikiza, iyi migisha yose izakuzaho. Akenshi rero abantu bajya kwigisha bakavanaho ku gace ka mbere, bakavuga ngo ubwo uri umuntu w'Imana iyi migisha yose ni iyawe. Not true. Ntabwo ibyo Imana yigeze ibivuga. Ntabwo Imana yigeze ivuga ngo ubwo watijwe ukaba uri mu idini runaka ngo iyi migisha yose ni iyawe. Oya, yaravuze ngo niwumvira amategeko n'amateka yanjye ngo uyu munsi, iyi migisha yose izaba iyawe. Kandi iteka ryose ibyo tugomba gukora bibanziriza ibyo Imana izakora. Muzitegereze niko bigendera. Bavuga ngo nukora ibi ngibi nanjye nzakora ibi ngibi. Kubera iki? Kubera ko Imana iriyizeye. Sibyo? Imana yo iriyizeye, ntishobora kwivuguruza, ntishobora kwisubiraho. Ariko twebwe ibyo tuvuze muri ushatse wabishidikanya. Aburahamu yigeze gupinga n'Imana. Imana yamubwira Aburahamu, ngewe nzaguha umugisha. Nawe ashyiraho ikibazo, aravuga ngo uzamuhe umugisha, ngo ndagenda n'incike nta mwana mfite, ngo Eleyazari w'Umudamasiko niwe uzanzungura, ngo none urambwira ngo uzamuhe umugisha, uzamuhe umugisha. Imana yamubwira ngo kugira ngo umuhire ikigo nzaguha umugisha, genda ufate inka uyisaturemo kabiri, ufate intama uyisaturemo kabiri, ufate ihene uyisaturemo kabiri, ufate inyoni uyisaturemo kabiri, nurangiza ducemo hagati. Iryo ryitwaga isezerano ry'amaraso. Noneho Imana irareka Aburahamu ibyo arabanza arabikora, ntiyaza. Arayitegereza, ntiyaza. Ageza nimugoroba, ntiyaza. Arasinzira. Asinziriyeyo iraza icamo. Akangutse asanga igitambo Imana yagitwitse ngo adacamo. Kubera iki? Iyo yari yiyizeye yuko idashobora kumubeshya, ariko yo ntiyamwizeraga ko atari buyibeshye. Kuko iyo Aburahamu yibeshye agacamo, chapter ikurikiraho 16 yagombaga gupfa, kuko yari yavuye mu masezerano. Imana rero iratubwira ngo nezeze ijuru hanyuma nanjye nze nkunezeze. Uko ijuru rinezerewe, ibindi byose birakurikira. Amen. Hanyuma icya kabiri ni inyigisho mfite uyu mugoroba yo gusa na Yesu. Gusa na Yesu bizadusaba iki? Niyo teme banyoherereje. Iyi nayo ni ikintu gikomeye cyane ku muntu wese witwa umukristo. Ntabwo umukristo ari umuntu ubonetse wese. Ikibazo tujye tugira mu bintu byose, ngo umupfumu umwe yigeze kubwira umuntu, aramubwira tuzagende unzanire inyoni yitwa shiropuratata hanyuma ukorere umuti. Agiye mu ishyamba abaza abandi bahigi, aravuga ati ariko mwamfasha tugahinga inyoni ya shiropuratata ko bandangiye ko ari izatanga umuti w'ibyo nshaka. Abandi baramubwira ati se uwo mupfumu wagutumye shiropuratata azi uko isa? Iyo nyoni isiti
arababwira ati ariko ati simbizi ati nabo ashobora kuba atabizi baramubwira ati rero ubworuko bimeze reka dufate inyoni iyo ari yo yose idasanzwe dushakisha inyoni abantu batamenyereye turayifata niturangiza tuyibatize tuyite shiropuratata uyitware nta kubaza ngo wazanye shiropuratata umubwire uti iyi niyo kubera ko nta sura ya shiropuratata afite abakristo benshi rero nabo bibeshya yuko umukristo ari umuntu ubonetse wese twaragiye turayabira dufata abantu turababatiza bati ubu ngubu ubwo nabatijwe ni umukristo notucu siko bimeze kuko imana yo yaravuze ngo umuntu wese ushaka kwitwa umukristo agomba guharanira gusa na yesu haleluya mushobora kubishidikanya cyangwa mukabyemera ariko bibiliya yo ni kutubwira ngiye kubaha imirongo myinshi iri mu bibemezi ndabaha nibura itandatu harimo myinshi ariko ndabaha itandatu gusa y'ingenzi mufate muri matayo ibice icumi umwami yesu niwe wabanje kubivuga matayo ibice icumi mwibuke inyigisho turimo kwiga iravuga ngo ni ubusa na yesu point ya mbere iravuga ngo intego y'imana ku bana bayo bose ku bakristo bose ni ubusa na yesu matayo icumi umurongo wa 24 n'uwa 25 yesu niwe wabyivugiye abwira abigishwa be arababwira ngo umwigishwa ntaruta umwigisha kandi n'umugaragu ntaruta shebuja birahagije ko umwigishwa amera nk'umwigisha n'umugaragu akamera nka shebuja niba bise nyir'urugo Belizebuli hanswe bari mu rugo rwe umurongo ushaka ko mufata muri mvuga ngo birahagije yuko umwigishwa asa n'umwigisha that's all nta kindi imana irimo gusaba birahagije yuko umwigishwa asa n'umwigisha birahagije yuko umugaragu asa na shebuja icyo gusa kaba ati ibindi byose bazabatuke bazabavuge nabi mwebwe birahagije ko musa nanjye haleluya birahagije ko musa nanjye noneho iyo usomye pawulo buriya yagiye niwasobanuye neza ibintu byinshi twizeye pawulo aravuga ngo mu baroma ibice 8 aravuga ngo abe imana yamenye kera abaroma ibice 8 kuva ku murongo wa 28 aravuga ngo kandi tuzi yuko kubakunda imana byose bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi abo yatoranije kera yarabahamagaye abo yahamagaye yarabatsindishije n'abo yatsindishije yabahaye ubwiza urumva rero baratubwira ngo imana yo yahamagaye abantu irabeza igambiriye iki abo yamenye kera yarabatoranije kugira ngo bashushanywe n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi haleluya bivuga ngo imana muri gahunda yayo ni uko buri mukristo wese asa na yesu kugira ngo yesu abe grand frere wa ba petit frere na ba petite soeur benshi basa nabo haleluya nureba uvuge ngo ariko aba bantu bose kuba asa n'uriya mwami wabo iyo niyo ntego y'imana kuko urabona hano intego y'imana baratubwira ngo abo yamenye kera yarabatoranirije kugira ngo niyo objective ni ukugira ngo bashushanywe n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abe imfura muri bene se benshi haleluya iki ni ikintu gikomeye cyane niyo nkunda kubibwira pasitori nitugera mu ijuru muzatangara nitugera mu ijuru bamwe dushobora kuzakorwa n'isoko kuko ibyo twabatije za shiropuratata zose twafashe tukazita abakristo imana ishobora kuza ikavuga ati ariko pasita didiye
abo bantu badasa na Yesu babakuye hehe? Ko nagutumye ngo ugende, abo nagushinze bose ubatoze, ubabwire, ubahugure, ubihanangirize, baharanire gusa na Yesu. Abangaba ubapfumukanye hehe badasa na Yesu? Uje ubajyana hehe badasa na Yesu? Kuko hari ibyuma bajya bashyira ahantu henshi muri bari biriya bakora bya Bureau of Standards, bagacishamo ikintu kikabisuzuma bakavuga ati iki cyuma ntabwo cyujuje standards, ntabwo cyujuje ubuziranenge. Icyuma gipima ubuziranenge bwo mu ijuru ni ugusa na Yesu. Haleluya. Gusa na Yesu ugahora wibaza ngo ariko ibi bintu nkora ndasa na Yesu? Ese mu mutima wanjye iyo ntekereza numva nshaka gusa na Yesu? Ese ubungubu waza akanyitegereza yabona ndimo gusa na Yesu? Kuko iyo niyo ntego y'Imana ku bana bayo bose, ni ugusa na Yesu. Ntabwo ari ugufata ibibonetse byose ngo tubyite abana b'Imana. Oya, nanjye ubwanjye nshobora guhagarara aha Imana ivuga ati uriya mugabo uko yabaye nk'icyapa ku muhanda arabwira abantu aho bagomba kujya ariko ntabwo asa na Yesu. Ushobora kuba pastor udasa na Yesu ariko akavuga ngo birahagije kumwigishwa asa n'umwigisha, birahagije kumugaragu asa na shebuja. None imbabazi bene data muri hano murasa na Yesu? Ese buri munsi wumva isengesho ryawe rya mbere Imana ikubwiye isaba ikintu kimwe nk'uko yabisabye Sawa, wabibwira ngo umwami wende ibintu bireke ariko use na Yesu, wende ibintu bireke ariko use na Yesu? N'ahandi Pawulo yaranditse aravuga ngo niba mushaka gusa na Yesu. Buriya hari ibintu byinshi Pawulo yandika wabisoma ukumva. Yandikiye Abafilipi, reka nihute, yandikiye Abafilipi. Buriya Didier yarantumye ampa kwigisha kuri iyi teme kubera ko ndayikunda kuva nakizwa. Buriya njyewe ndi mu bantu bagira ubutagondwa nigeze kwandikira Imana ibaruwa nkimara gukizwa. Ni wewe mbere Imana cya mbere ndagushimira yuko wambabariye ibyaha byanjye ukabinkuramo. Icya kabiri ndashaka kugusaba ikintu kimwe. Nzaryamye mu gitondo usange fotokopi ya Yesu igenda mu muhanda. Icya gatatu nkuhaye promise, nzajya aho ushaka ko njya, nzakora ibyo ushaka gukora, ushaka ko nkora mu buryo ushaka ko mbikora. Ndasinya. Hanyuma icya kabiri irambwira ngo ibi kiriya cya gatatu tuzabigenda nawe, iki cya kabiri ntabwo ndi bukikwemerere. Nta fotokopi nshaka, gusa na Yesu biraharanirwa. Ni progress, ni urugendo, ni walking progress, ni umurimo uhoraho. Ariko nicyo gituma Kristo buryoha. Urabizi umuntu wese iyo yiga yifuza kubona diplome. Baramutse baguhaye diplome utaratangira kwiga ntabwo wagira imbaraga zo kwiga. Ariko bakubwiye ngo niwiga hari hirya nuhagera uzasanga diplome igutegereje, ushyiramo imbaraga. Mani kakubwira ngo uya ntabwo nshaka gukora fotokopi naba nkorohereje ubuzima, ahubwo ushyiramo imbaraga. Turaza kubireba. Pawulo yandika, yandikira Abafilipi mu gice cya gatatu arababwira ngo ubu ngubu yewe guhera ku murongo wa karindwi ngo ibyari indamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose bitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu, ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose ndetse bitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, mboneke ko ndi muri we. Nkundira ijambo, mboneke ko ndi muri envelope, mboneke ko ndi muri we. Mu yandi magambo bigaragare yuko ari bugaragara nge ntagaragara, ndi muri Kristo. Ubu ngubu unyuze ahantu bakavuga ati ariko nta pastor twari unyuze hano, abatanzi bavuga ati hari umugabo unyuze hano yari yambaye ikostume ya bleu
ni karavate ifite muturongo ni ishati ifite uturongo ikintu kenshi abantu batumenyeraho nibyo twambara none bavuga ngo ngaragare ndi muri Kristo nambaye Kristo nsa na Kristo aba ari kugaragara njye ni kugaragara haleluya aha rero niho tugira ikibazo mpagarara hano muri pulupiti nkashaka ko Kristo ajya inyuma akaba ari igihe kugaragara agahinduka urwego nuriraho kugira ngo abantu bambone Imana ivuga ngo yasuko nshaka ko bimera ahubwo ndashaka yuko Kristo agaragara wowe ugasuka ngaragare nambaye Kristo kuko niwe uzagaragara niwe uzavuga ariko kenshi usanga turabicika ariko Paul aravuga ngo mboneke ko ndi muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo ari we gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera kugira ngo mumenye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya n'imibabaro no kujya nshushanywa no gupfa kwe ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye so ndamarana kugira ngo ngende nshushanywa na Kristo kugira ngo kuri wa munsi wa graduation nzabe nsa na Kristo haleluya iki rero ni ikintu tugomba kumenya muri ino myaka ubutumwa bwiza uragenda butakaza iyo centralite ya Kristo ubona muri ino minsi turabwiriza imigisha turabwiriza imodoka nziza turabwiriza amazu meza turabwiriza abagore beza turabwiriza viza yo kujya muri Amerika turabwiriza kashi turabwiriza tukibagirwa yuko centralite ya Kristo ni ugusa na Yesu haleluya kandi ibyo abantu batazi ni uko turamutse dukoze ibyo ngibyo bindi tuvuga byaza ari inyongera kuko Yesu yaravuze ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo mubanze muse na Yesu hanyuma muhabwe umurage w'abana b'Imana ibyo bindi bizaza ari inyongera haleluya kandi buriya rero mbabwire niyo mpamvu muzabona abantu batabwiriza Yesu ubutumwa bwabo burakabwa noneho ukajya usanga umuntu arimo kuvuruga ameze nk'urimo gushigisha ibintu kandi uzi umuntu none wasigaye avuga ibiki kubera iki kubera ko iyo wavuye muri Yesu ntutinda gukama ariko iyo urimo kuvuga Yesu ahora ari mugari ushobora kumurangiza ntabwo uzigera uri ubutumwa bwo kuvuga Yesu ntibishoboka ntibikunda ariko uzumve kenshi usigaye wumva abantu bavuga ubutumwa bwaruzi bw'umuntu arimo aravuga ibiki ko numva uvuga n'ibiki wihebe problem kuko ntabwo Imana yigeze igusezeranya ko izaha umugisha ibyo tuvuga byose ariko yaravuze ngo umwuka wera naza azampamya buriya ntabwo umwuka wera azaza gukorana nawe udashaka guhamya Yesu ntabwo umwuka wera azakorana nawe utarimo kuririmba Yesu ntabwo umwuka wera azaza utarimo kwamamaza Yesu ibikunda kuko ibyo Imana yavuze nibyigenderaho halo haleluya Imana ishimwe cyane Pawulo aravuga ngo jyewe ndashaka kwibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere ndashaka kumenya Kristo ngo menye n'imbaraga ze ngo ngaragare ndi muri we haleluya abambonye bose babone Yesu abajya babwiriza ubutumwa abajya baririmba hano hari igihe ubona umuntu arimo kuririmba ukabona yihugiyeho burya biroroshye cyane kubona umuntu yihugiyeho aririmba biranoroshye cyane kubona umuntu urimo kuririmba ngo abantu babone Yesu biroroshye kubona umuntu ubwiriza ngo abantu bamubone biranoroshye kubona urimo kubwiriza ngo abantu babone Yesu reka tuvuge Yesu reka twigane Pawulo yaravuga ati ujye ubwo mundeba no gupfa bya mbere inyungu ku bwanjye kubaho ni Kristo no gupfa bya mbere inyungu ati ninguma hano ku isi nzakomeza ntera imbuto kubwo kumenya Yesu ariko ninapfa nzaba nsanze Yesu kumenya Yesu haleluya buriya nakunze iriya ndirimbo Papi Kleva yateye nge ninginga Imana wikwereke Yesu untakire nawe nikongusabira kire ni ikintu gikomeye cyane ikintu twagombye kwifuriza buri muntu wese ni ukugira ngo Imana imuhumura amaso imwereke Yesu amwakire nawe ndakubwira wowe wicayemo hano kuba uri umukristo mwiza ntibihagije ugomba kubanza ukabona Yesu ukamaranira gusa nawe
Haleluya. Hariya Pawulo yandikiye Abakorinto ba kabiri mu rwandiko rwe rwa kabiri ibice bitatu umurongo wa 18 aravuga ngo yoya umurongo wa 8 umurongo wa 8 ibice bitatu 18 aravuga ngo rero ariko twebwe Abakorinto wa kabiri ibice bitatu umurongo wa 18 ngo ariko twebwe twese ubwo tureba ubwiza bw'umwami tubureba nko mu ndorerwamo mu maso hacu hadatwikiriye duhindurwa gusa nawe tugahabwa ubwiza buruta ubundi kuba bwiza nk'ubw'umwami w'umwuka. Tumbira Yesu aha Pawulo aravuga ngo twebwe iyo dutumbiriye Kristo tukamutumbira tukamwitegereza tukamureba ngo tugenda duhindurwa tugasa nawe. Focus on Jesus and you be transformed into his image. Utumbira Yesu ugatumbira Yesu ugatekereza Yesu ukagenda uhinduka ugasa nawe. Hari n'indi ndirimbo tujya turirimba ngo nutumbira Yesu use bazamenya hose bazamenya kubana bare kubugome bare kubugome bitame Yesu. Urumva iyo uhagaze utumbiriye Yesu kandi koko niko bigenda uzarebe ushobora kunyura mu muhanda hahagaze umusazi yihagarariye akajya atumba urutoki hejuru umuntu uhanyuze wese n'umuzi ko ari umusazi ariko atarivuze noneho arareba iki akareba hahandi. Rero hano bari tubwira ngo iyo utumbiriye Yesu number one urabanza ugahinduka nawe ugasa nawe, ariko n'abakunyuzeho bareba aho ureba bagahinduka bagasa na Yesu. Kuko iki ngiki ni imbaraga zacu ziri utumbira Yesu ugasa nawe n'abakubonye muraza kubona impamvu batumbira Yesu bagahinduka bagasa nawe. Ubwo niko Pawulo yanditse. Hanyuma hari imirongo myinshi nabwo agomba itandatu hanyuma akadutera umwete wo gusa na Yesu mu Bafilipi nanone ibice bine akabwira ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Abwira umuntu ngo rero ndagukunda cyane mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Ahangaha niho turibuze no kubona gusa na Yesu uko bigenda mugire wa mutima. Ibice bibiri umurongo wa kane aravuga ngo umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa ahubwo azirikane n'abandi. Umurongo wa gatanu mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba gusa na Yesu. Turaza kubibona hari ibigomba gupfa muri twebwe kugira ngo duse na Yesu, hari ibigomba guhinduka muri twebwe kugira ngo duse na Yesu, ariko hano hatubwira ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Haleluya. Urabona icyo nashakaga kubereka nuko muri Bibiliya yose dufitemo imirongo myinshi itwereka yuko Kristo niwe cyitegererezo twahawe uretse kuza akaducungura akaba n'umwami wacu, ariko yaje no kutwereka uko tugomba gusa mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Hanyuma Yohana nawe arabyandika aratubwira ngo finality degree tuzahabwa ni ugusa na Yesu. Haleluya. Kandi ukuntu abivuga urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitatu aravuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze twatumye twitwa abana b'Imana ngo kandi koko niko turi. None mirongo ikurikiraho ngo bakundwa haleluya ngo uko tuzasa ntikurerekanwa ngo ariko ntiyerekanwa tuzasa nawe haleluya. Noneho akatubwira ngo noneho abifite n'ibyo byiringiro
biboneza ukunguru aboneye. Amen. Urumva nicyo cyitegerezo dufite kwigereranya. Kandi Pawulo yandikira Abefeso mu gice cya kane arambwira ngo yahaye bamwe kuba intumwa, abandi kuba abahanuzi, abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, abandi kuba abungeri, abandi kuba abigisha, ngo kugira ngo abantu bose, kugira ngo abantu b'Imana batunganirizwe kugabura iby'Imana, ngo kugira ngo twese dukure tugere ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo. Iyo niyo objective y'Imana, kugira ngo twese dukure tugere ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo. Hari igihe twe dukora amakosa. Niba uri umuvugabutumwa uriya hari ibintu abantu bakunda ariko jyewe nanga, ariko ndabyihanganira kuko nta kundi nabigenza. Nanga za introductions, abantu barabanza bakagutubura bati uyu muntu ugiye kutubwiriza afite doktora, afite masters, yabwirije mu biterane, yazengurutse isi, inzererezi zose zirazenguruka. Icyo ni kitazi nothing free president. Mbese bakabanza bakagutubura kugira ngo mbese nuza kuvuga babone ko oya, iyo wajya bavuga ngo uyu muntu afite Yesu. Nta kintu uzunguraho na gatoya. Kuko igifite umumaro ni uko ufite Yesu. Abantu benshi twigeze kujya ahantu uyu mutima wa Kristo, noneho nari najyanye n'umuntu umubishopu, ariko muri aba bishopu nyine bakomeye aho njye nita self promoted, kuko burya ababibonye babiruhiye ntabwo arabaye self promoted, ku buryo iyo utabimwise biramubabaza. Tutashye ubukwe nta nubwo nta n'imirimo twari dufite bwo gusa, turagenda tugezeyo dusanga abantu bicaye kuko twaje dukererewe, hari intebe zisigaye hari inyuma, ndabona waretse twicara hano ku mbona imbere nta ntebe zigihari ngo ya cyumenye uburiwe maze muri ubu bukwe turiki uretse ko tuje noneho nifatira intebe ndicara ampereza fanta arakomeza arahagara. Nino fayine reko burya ba protokole muri abantu beza baraza bati pastor Antoine ko kuwicaye hanga, ariko nasanze ariho hari intebe nshaka kubabwira ariko ndi hamwe na bishop, hanyuma bati mutambuke ariko umuntu uyu turi kumwe, noneho turagenda turicara ati ubona nshaka kubabwira ariko ubundi ntacyo nabonye. Ariko njye nende kubabwira ikintu cyagombye kutunezeza kurusha ibindi ni ukuba dufite Yesu. Uko rwose ibipapuro turabifite, amatitire turayafite, ariko hatarimo Yesu nitugera aha handi uzatangira ujye ngo ni bishop kandi nawe ngo uvuze ngo utariho, nari mfite na doktora batari ko hano, icyo twari turimo gusaba urasa na Yesu. Kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo, kenshi ntusanga twigereranya ngo ariko mukana kuriya ngiye murusha kubwiriza, mukana kuriya ngo ugiyewe ngo, ariko ubundi mwigereranya ngo bimare iki? Kuko ku munsi w'amateka twese tuzatonda umurongo, kandi wa wundi wibwiraga ngo ndusha uriya ntabwo bazamugisha inama mu buryo bwo kuduha amanota, nawe bazamucira urubanza ku bye nanjye bancire urwanjye ku byanjye, bareka tugasa na Yesu. Ibindi byose nta kintu bizamara, ahubwo kenshi tuhitamo umwanya utari na ngombwa. Ubutaha muzavuge ngo ni Pastor Antoine w'i Remera, hanyuma reka twikomereze, ibyo ni inzenya zanjye nazo mujye muzihanganira mfite ukuntu. Hanyuma Yesu asati ngo umupastori umwe w'umwirabura, bari Abanyamerika n'undi ari umuzungu, bari inshuti bagakunda kujya impaka, akajya amubwira ati buriya Yesu agomba kuba ari umwirabura. Umuzungu akamubwira ati Yesu agomba kuba ari umuzungu, bari bafite impuzu zayo,
noneho ngo baragenda bageze mu ijuru bambwiye tumva dufite amatsiko yo marayika wari wabemerera arababwira ati mwihangane ngo uriya araje abageze iruhande rwe ati niho ntabwo Yesu ari ifite isura y'umwirabura ntabwo afite iy'umuzungu ashobora kuza asa n'umushinwa ashobora kuza asa n'umwarabu ashobora kuza asa n'umuntu n'uwo ari we wese kuko Yesu ntabwo ari isura y'umubiri iyo batubwiye ngo tugomba gusa na Yesu umushinwa agomba gusa na Yesu umwarabu agomba gusa na Yesu umwirabura agomba gusa na Yesu umugore agomba gusa na Yesu umuntu wese wita umwana w'Imana agomba gusa na Yesu njya numva abantu benshi bari mu mpaka z'imbura mu maro ngo ubukristo ngo ni idini y'abazungu ngo batuzaniye ngo uzarebe na Yesu wabo ngo abari umuzungu ngo turashaka Yesu bambike umusaraba w'umwirabura ntabwo ni murajya impaka z'imbura mu maro ikibazo si aho ubukristo bwaturutse ikibazo ni icy'ubukristo butugira umuntu yicara hariya akarimbukira mu byaha ari mu mpaka z'uko ngo ni idini y'abazungu ntabwo ubukristo ari idini y'abazungu n'abarimo hano mujye mwibeshya gutyo ntabwo ubukristo bwavuye mu burayi muri bibiliya hagaragara abirabura benshi kuruta abazungu niba ari nibyo mwamuvuga ntabwo Yesu yigeze ahungira mu burayi yahungiye muri afurika umugore wa mose yari umunyafurikakazi wa yosefu yari umunyafurikakazi abayisiraheli babaye muri afurika ubundi abanyafurika nitwe twagombye gufata ubukristo ndetse tukarusha abanyaburayi ariko usanga abantu bambaye ngo urumva ngo jyewe ngo dufite idini yacu ya gakondo ngo biriya bintu ngo ni idini y'abazungu ntabwo ubukristo ari idini y'abazungu ubukristo ni idini y'abari mu isi bashaka gusa na Yesu haleluya ijya muri kibazo cyabaye mu nuko babizanye baje ari abazungu badasa na Yesu iyo baza basa na Yesu ibintu biba byarahindutse aha niho ikibazo gikomeye kinani Yesu rero asa ati reka nihute icya mbere nimusoma mu rwandiko rw'abagalatiya Pawulo yanditse bagereranya Yesu bakamwita Adamu wa kabiri kuki Yesu bamwita Adamu wa kabiri aha niho twumva neza gusa na Yesu uko bikora kubera ko buriya Adamu ubundi Imana irema Adamu yamuremye mu ishusho y'Imana yasaga n'Imana kuko Imana irema umuntu yaravuze ngo tureme umuntu mu ishusho yacu ngo mu ishusho y'Imana niko yabaremye umugabo n'umugore niko yabaremye iyo niyo shusho ya mbere batubwira umuntu yari mu ishusho y'Imana ariko amaze gukora icyaha Satani arahindura amushushanya mu ishusho ye dutangira gukora iby'Imana yanga dutangira gukora ibyo Satani atubwiye turahinduka noneho Imana navuga mwumva bariya abantu byarabacanze nabahaye amategeko ntiyashobora kubafasha ngo base n'uko bagombaga gusa burya amategeko ntabwo aduhinda nari mubizi buriya njya ntangara cyane ukuntu abantu baragenda bagafata ikigo bakacyita ikigo ngororamuco ukajyana abantu ukabajyana iwawa ni abamara umugi ni abasinzi ukabajyanayo ukabima urumogi ukabima inzoga ukabamazaho imyaka itatu wabagarura ukibwira ngo warabagoroye ntabwo bagororotse babuze itabi babura urumogi babura inzoga birakubeshya ko bahindutse ariko ya kamere y'ibyo byaha ntiyigeze ipfa kuko iracyarimo ufata umuntu ukamujyana ribi igakora gete polisi ikagenda ikamufata bakamushyikiriza umushinjacyaha akamushinja dosiye ingana gutya bakayikora iyo dosiye ntabwo imuhindura nubwo bamushinja ibyaha bakamushyira muri gereza bakamufunga imyaka icumi ntabwo gereza izamuhindura yasohokamo akongera agakora bya byaha kuko ntabwo yagororotse kuko icyamuteye gukora bya bindi kiracyari muri we gereza ntabwo ihindura umuntu n'inkoni ntizimuhindura nari mwabibona umuntu baramufata bakamukubita yibye bakamukubita kabisa bakamunoza bamurekureje ukabona yongeye yibye bose uyu si wa muntu bakubita uyu si wa muntu uvuye muri gereza arongeye kubera ko ntabwo yahindutse icyo Yesu yaje gukora ni ukutuvanamo icyo kintu gituma tudasa n'Imana noneho akongera akaduteramo wa mutima ushaka Imana
wa mutima uwumvira imana wa mutima wubaha imana icyo ni cyo twita gukizwa uriya gukizwa ntabwo ari ukubatizwa oya njye mpora mbivuga mba n'umwitorero batiza n'aba muri make no muri menshi njye mbwira abantu umubatizo doesn't make any difference at all wamubatiza mu mazi make wamubatiza muri menshi niba imbuto ya kristo itamuguyemo ngo itangire gukurira muri we icyo azunguka ni ukujandama buhoro cyangwa cyane ariko aracyari umunyabyaha igihindura abantu ni imbuto ya kristo iterwa muri twebwe nimufashe abantu kwakira yesu nabo ibindi by'imihango byo kuririmba byo kugira ngo nabyo turabikora ariko tubikora twaramaze guterwamo imbuto idukoresha ibyo ngibyo haleluya umuntu usa na yesu rero icyo yesu yaje gukora yaje kuduteramo ya mbuto icyaha cyakuyemo adamu yasaga n'imana satani aramushuka aramubwira tuma kugira ngo use n'imana ni uko ubirwanira ukabiharanira yesu araza kutubwira toya kugira ngo use n'imana ntabwo birwanirwa cyangwa n'abantu benshi reka twarabishe sinzi no kubikosora mu nyigisho imwe ntabwo byoroshye abakristo benshi barakubwira ngo barakorera ijuru mugira mute murakorera ijuru ntabwo ijuru rikorerwa haruguru nta muntu ukorera ijuru ijuru urihabwa muri pakeji y'agakiza haleluya iyo yesu yinjiye muri wowe imana ikavuga ngo uriya muntu yesu ari muri we ugatangira kugenda usa na yesu ijuru ntabwo rikorerwa turihabwa muri pakeji y'agakiza buri mwana wese afite uburenganzira bwo gutaha iwawe buri mwana afite uburenganzira bwo gutaha iwabo miningo iyo ni umwana w'imana mu ijuru ni iwacu ugiye ngenda ngiye iwabo ahubwo ikibazo kibaho ni ukumaranira kubaho nk'umwana w'imana mu isi y'abanyabyaha hanyura mu isi ndi umwana w'imana naho ubundi ijuru ntirikorerwa ijuru ryo ni otomatike rizana n'agakiza abantu bajya bambwira ngo none si ko mugomba gukora ibyaha abere ntabwo ari ibyaha bakabigira akamenyero ni purufu y'uko batigeze bamenya uwo ari we ngombwa mpasita murabyumva ngombwa ngo satani nawe arakomeye ntabwo imana yadutumye kwamamaza imbaraga za satani imana yaravuze ngo turwanye satani azabahunga iyo teori ngo y'abana b'imana bagenda bavangavanga bakora ibyaha ngombwa ngo n'imibiri iradushuka none se imana yakubwiye kurwanya ikidahari murwanye kamere n'umubiri n'isi nta muntu urwanya ikitariho ariko dufite garanti yo gutsinda iyo turi muri kristo haleluya kuko icyo yesu yaje kutwerekana iki umuntu usa na yesu asati icya mbere umuntu usa na yesu aba afite umutima w'imana aba afite kamere y'imana icyo imana itera muri twebwe iyo yesu yinjiye muri wowe ukamwakira nk'umucunguzi n'umwami wawe ikindi gikurikiraho utangira kwera imbuto z'abihariye arizo twita imbuto z'umwuka karagita ya yesu iyo batubwiye ngo ugire wa mutima wari muri kristo yesu dore uwo mutima ukusa baravuga ngo dore imbuto z'umwuka ni urukundo uhinduka umuntu ukunda ugakunda ugakunda imana ugakunda abantu ugakunda abagukunda ugakunda n'abakwanga ugakunda n'abadakunditse ugakunda n'abatabishaka ugakunda gusa gukunda bikaba your nature ukajya ukunda abantu bakoze batari rwose aba ariyo bantu ko baguhemukiye that's not my business genda bakunda ugakunda n'abakuvuga nabi ndasa na yesu bamubambye ku musaraba abasabira umugisha ndasa na yesu haleluya ukagenda usa na yesu imbuto z'umwuka ni urukundo ni amahoro amahoro ugatuza buriya muzitegereze nimuzareba filime ya yesu muzabona ikintu cyitwa amahoro mu kaga muri filime ya yesu hari ahantu yari yicaye abantu bose barimo kumuvuga nabi ubona atuje nta gutera amahoro kuri ataraza n'ubwo yahita abikora umugabo we ko bakunzaniye ntacyo bivugaho ntacyo wanze kusubiza uzi ko njyewe nshobora kukwica cyangwa wakakurekura atoya
ntabwo ushobora kunyica ngo ko nta butwari ufite uretse kuguhabwa n'umwijuru amahoro fu kandi bagiye kumubamba muzitegereze no muri filime ya Yesu bagiye kumutera imisumari ntabwo yigeze atera imigeri bateruye ukuboko arakubahereza bateramo umusumari batera ukundi arabafasha arakubahereza ati mufate mutere imisumari nta ntambara nta fighting around nta gupapasa nicyo cyatumye umusirikare wamubambishije wari uhagarariye abandi yaramuterera batari kumva nabambye abantu benshi uyu nguyu ufurushwa yari umwana w'umwana sindabona umuntu babamba ngo ye gutera umuhanda sindabona umuntu babamba ngo ye kuvuza induru sindabona umuntu babamba akabasabira umugisha gusa na Yesu imbuto z'umwuka umutima wa Kristo Yesu iki rero iyo ugibwira ngo nimara mwaretse tugaharanira gusa na Yesu twatsindwa tukabyemera ko twatsinzwe ariko tugasa na Yesu urukundo amahoro ibyishimo iyo niyo atmosphere y'abantu basa na Yesu aho anyuze abiba urukundo agatanga amahoro akazana ibyishimo mu mibanire ye n'abandi ngo akarangwa no kwihangana kwihangana akagira ingeso nziza akagwa neza akagira neza icyo ngicyo izo nizo uwo niwo umutima wa Kristo mu mibanire n'abantu noneho barangiza bakakubwira ngo no mu byo ukora byose ukarangwa no gukiranuka no kwirinda abakristo basa na Yesu ikibazo gikomeye dufite dufite abakozi b'Imana bafite imbaraga ariko badafite imbuto bararirimba hano bataha bagasenga bagasambana bakabwiriza hano bakagambana ntabwo dusa na Yesu ahubwo hari indirimbo tujya turirimba nkunda cyane hari indirimbo ivuga ngo ndashaka gusa nawe ndashaka gusa nawe Yesu umucunguzi ndashaka gusa nawe Yesu umucunguzi igice cyayo cya nyuma kiravuga ngo nyamara sinsa nawe bose barabizi mukiza mwiza umfashe se nawe by'ukuri kuko ntabwo dusa na Yesu imbuto z'umwuka niwo mutima wa Yesu ushaka kumenya ngo Yesu yasagate subira muri ziriya mbuto z'umwuka nurangiza usubire inyuma witegereza ukuntu Yesu yazishyiraga mu bikorwa muri bwari igihe bari bari mu muhengeri amazi yenda kubarengera yicaye muri pisi asinziriye hari igikomereza ngo wowe kudahangayitse hari igihe rero umuntu atuza situwasiyo zimeze nabi bakagira ngo wowe uri umunebwe uri pesivu ngo ntugire gute kuko urimo gukubita hirya no hino uri mu mahoro ya Satani kuko iki nicyo kibazo tugira uzi uzafate ziriya mbuto z'umwuka noneho usubire inyuma ugende urebe ukuntu Yesu yazishyiraga mu bikorwa rumwe kuri rumwe hari igihe njya ntekereza ko hari umunsi nzandika igitabo ntavuga ngo imbuto z'umwuka mu buzima bwa Yesu kubera ko njye mbigira ibintu byinshi kandi narangiza ndatsinda kubera ntangiye kwigereranya na Yesu ndatsinda iyo ntangiye kureba imbuto z'umwuka ndatsinda reka mbere icyo uko bikora njye mbyigisha abakristo mwe muzafate amagambo Pawulo yanditse yandikiye Abakorinto ndi ubutangaje ndangize Abakorinto ba mbere ibice 13 njye mbibwira abantu mwe nushaka gukora test yo gusa na Yesu uzasoma Abakorinto ba mbere buri gitondo usoma Abakorinto ba mbere hanyuma uhere ku murongo wa kane aravuga ngo urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo ntiruhutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo rwishimira ukuri rubabarira byose rwizera byose rwiringira byose rwihanganira byose
uzakuri mu rukundo ushyiremo izina ryawe uzahita ubona aho utsindwa ntabwo bitinda rwose iyi ni test idahusha nk'imwe ya covid imwe ariko ya rapid test iyi ni rapid test yo gusa na Yesu uzashyiremo izina ryawe wumve ukuntu bivuga uvuge ngo Didier ntiyirarira reka nshyiremo Didier kuko niyo pasitori wantumiye ariko ni inshuti yanjye niyo mpamvu ari we nshyizeho kuko njyewe mpita nsimba aho nsimbirwa ndahazi ubwo ndagira ngo nawe ariko arebe Didier arihangana akagira neza Didier ntagira ishyari Didier ntiyirarira Didier ntiyihimbaza Didier ntakora ibiteye isoni Didier ntiyishakira ibye ntahutiraho ntatekereza ikibi ku muntu uwo ari we wese n'ibindi byose Didier nyine agasa na Yesu njyewe iki kintu iteka ryose iyo gikoze hari aho mpita nikubita hasi nkavuga duke ibyanjye ndabizi aho nsindirwa ndahazi simbitindaho kandi ibi ngibi iyo ubivuze abantu benshi ahubwo atari ko pasita ntukavuge ko nawe utsindwa njyewe ndi iki nanjye ndi work in progress ndarwana intambara ndamaranira gusa na Yesu ntabwo ndageraho ngomba kugera ntabwo umunyeshuri w'umuhanga ari ufite ijana ku ijana guhera kuri 70 bavuga ko ari umuhanga cyane wagera kuri 80 ni work in progress amen uwo ni umutima wa Kristo Yesu gusa na Yesu icya kabiri iki cyo kirakomeye cyane ariko birasa na kiriya cya mbere umuntu buriya niwitegereza Yesu biragaruka kuri nezezijo umuntu wubaha Imana kugeza n'aho yemera gupfa umuntu wumvira Imana Imana yaravuze mupfa nimwitondera amategeko n'amateka yanjye hariho n'uwo dufite inyigisho mbi cyane muri ino minsi hari inyigisho zaje ngo z'ubuntu ubuntu busaze ubuntu buhambaye ubuntu butangaje zibwira abantu ngo amategeko yavuyeho ntabwo amategeko yavuyeho amategeko ikintu adufasha mujya mubona twa tuntu tw'utubarize bashyize ku muhanda iyo urimo gutwara imodoka nijoro amatara akubitaho bikakubwira mu muhanda ugarukira aha icyo ni cyo amategeko akora amategeko ntabwo aduhesha agakiza amategeko ntabwo aduhesha ariko amategeko akubwira aho ugarukira ukavuga ngo hanze y'ahangaha ntabwo urimo kugenda nk'umwana w'imana gendera hano muri uyu muhanda niyo mpamvu za barize bazishyiraho kugira ngo utarenga umuhanda buriya rero ikintu Yesu yaje kutwigisha kumvira kugeza no mu tuntu dutoya muzasome neza yajya nkabwira abafarisayo akabaretega mwebwe njyewe ntabwo nshaka kunezeza abantu nshaka kunezeza Data mu bushake bwe ibyo nabonye akora nibyo nkora ibyo yambwiye gukora nibyo nkora nibyo nsohoza ikintu ni ikintu gikomeye cyane kubaho ubuzima bwawe uri fully surrendered ukabwira Imana ngo Mana nzakora ibyo umbwiye gukora nzajya aho umbwira kujya nzagenda nk'uko umbwira kugenda sinigenga hari abantu bakubwira ngo twahawe kwigenga uko twajyaga dutanga ingingo zacu ngo zikore ibiteye isoni niko tuzitanga ngo dukore ibyo gukiranuka tugengwa na Kristo freedom isubiza abantu mu byaha ibyo ni inyigisho y'abadayimoni umwana umwe yigeze kumbwira ati ngewe ubungubu nta soni ngigira niyo nkoze ibyaha kuko naratsindishirijwe ndabona nti nta waratsindishijwe ku buryo niyo ukoze ibyaha wumva nta kibazo ufite ndabona nikakubwira ingaruka z'ibyo ngibyo umbwiye uzagenda ugiye murabiza aho nkorera ku giporoso hariya hakurya hari ahantu hitwa muri koridoro haba indaya ndabona uzagenda ujye hariya muri koridoro kubera ko ufite freedom muri Yesu ugende ukore ibyo umbwiye usambane we kugira isoni umunsi uzaza warwaye sida ntabwo uzayikizwa n'iyo grace kuko ibyaha bigira ingaruka ubundi akakubwira ngo twebwe ngo turagutobera ibyaha nk'abagutobera amazi ngo kubera ko dufite freedom muri Yesu ngo ibyaha nakoze n'ibyo nkora n'ibyo nzakora byararihiriwe ntabwo ibyo aribyo ibyaha nakoze byararihiriwe ariko mpamagarirwa kutabisubiramo tugomba kugenda dusa na Yesu ubu Yesu yajya gusambana twe twahamagariwe gusa na Yesu ibyo Yesu atakora ntuzigire ubikora nk'umwana w'Imana tugomba gusa na Yesu tukumvira hanyuma icya nyuma ndangirijeho buriya gusa na Yesu biduhesha ubutware ku bintu byose buriya ikintu Adamu yatakaje authority kenshi twe dushaka kugira authority tudafite obedience
ushaka kugira ubutware udafite kumvira muri icyatumye Yesu agira ubutware nuko yumvira reka mbahe ikigereranyo njya nkoresha kibumvisha ushobora gusanga umupolisi ahagaze hariya ku muhanda mugufi mutoya w'ibiro bike yambaye jire yanditseho polisi Rwanda National Police cyangwa Traffic Police afata ifirimbi ye hazi ikamyo ya toni 60 avuze ifirimbi ikamyo igahagarara iyo autorite uriya mupolisi mutoya ayikura he ayikura muri obedience afite kuri leta y'ubuvuga ikizaduhesha ubutware icyo Yesu yaje kutwigisha yari afite ubutware ku bintu byose nk'uko Adamu yari yarabuhawe ariko kugira ngo agire ubwo butware yumviraga Data Imana ikamwishimira ikavuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwumvire ibiri mu isi byose iyi Imana ivuze ngo uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira ibiri mu isi byose irabibwira ngo mu mwumvire haleluya uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwumvire niho dukura ubutware bwo kwirukana abadayimoni niho dukura ubutware bwo kunesha ibyaha niho dukura ubutware bwo gukora ibyo dukoze bigahabwa umugisha kuko authority Adamu yari afite ya za avantage Adamu yari afite ziragaruka zikabiza haleluya ntabwo uzagira ubutware ku badayimoni kandi aribo bagutegeka umuntu wese wigeze agerageza kwirukana abadayimoni arabizi reka mbahore urugero ni rwoshoje hanyuma tusenge dusoze twigeze kugerageza kwirukana sinabwo twabigeragezaga twarabikoze kandi byageze birakunda twagiye gukora igiterane ahantu mu ntara hano mu gihugu ikora mu muryango witwa AAA noneho turasenga dusengera abarwayi turangije igiteranye umukobwa umwe yikubita hasi turamusigarana ngo tumusengere turasenga turibukana umudayimoni turamucyaha umudayimoni tumumerera nabi noneho mugenzi wacu umwe twari twakoze amasengesho ku wa gatatu hanyuma inzara imuriye yari abantu kwiyiriza bigora akaba yatwaye imineke mugabo ngasaka noneho bigejeje hagati mu masaa sita yinyabye inyuma nk'ugiye kuri toilette akubita twa tuneke agarura imbaraga aragaruka noneho tugiye kwirukana abadayimoni umudayimoni aramurondora wowe ngo nawe ngo ejo bundi ubwo abandi biyirizaga ntiwagiye inyuma ukarya imineke neza tubona umuntu arahunze tubona asubiye inyuma imbaraga zirashize buriya abadayimoni ushobora kwirukana abadayimoni kandi ukorana nabo hari autorite dukura mu gusana Yesu hari autorite dukura iyo ugenda Imana ikwishimiye iyo ugenda Imana ikunezerewe nibyo karebu na Yesu wavugaga ngo ubwo Uwiteka twishimira ubwo twanejeje Data wa twese ubwo twanejeje ijuru abanzi bacu tuzabarya nk'ubugari kurya nibyo biryo by'uruha kubirya ufite ubugari bwose bajyaga badukubitira ku nkengeri ukabumanukana ugiye kuvoma nta n'umurisho ufite ukaburya ukabumara ubugari ushobora kuburya rwose nta n'uburisho baguhaye kandi ntibukunike Yesu yaravuze ati muri iyi nkuku Uwiteka twishimiye turabarya nk'ubugari sana Yesu none ndangiza ndagira ngo mbabaze bene Data ese urasana Yesu kandi niba wumva watsinzwe kuko biroroshye cyane gutsindwa biroroshye cyane gutsindwa kuko tumva nabyumvise noneho I was missing out hari ibyo ntatunganyaga niba wumvise Imana ivugana na kudasana Yesu uyu ni wo munsi uyu ni wo mugoroba bwira Imana ngo Mana ndashaka gusana Yesu kandi niba usanzwe uri mu nzira ubigambirire ubikurikire ubigire intego y'ubuzima bwawe bwa buri munsi nubyuka mu gitondo ujye ubwira Imana ngo Mana mbabarira uyu munsi aho ngenda hose ese na Yesu ziriya mbuto z'umwuka aba arizo zindanga buriya njyewe mu gitondo iyo mbyutse biba mu isengesho ryanjye ryabaye nka Dawidi mu ijuru y'umugaturika cyangwa ndakuramutsa Mariya ngira Imana Mana warakoze kumva umunsi mushya nishyize ku gicaniro cyawe nk'igitambo kizima kumwe kugendera mu bushake bwawe muri byose mu byo mvuga mu byo utekereza mu byo nkora izi mbuto z'umwuka nde kugendera mu rukundo nde kugendera mu mahoro nde kugendera n'ibyishimo muri relation ndi kugirana n'abantu bose nde kwihangana
mbe kugira ingeso nziza mbe kugwa neza kandi mu byo nkora byose mbe kwirinda mbe guca bugufi mbe gukiranuka iri sengesho ryacu bya buri munsi ariko bikwiye ku mutima hari abantu rero bavuga isengesho bakaridodora ariko bitavuye ku mutima let it come from the heart ihimukire wa desire buri munsi ujye mu mana mbabarira nsenga Yesu kuko niho tuzakura ubutware bwacu Uwiteka natwishimira ubutware bwacu buzagaruka haleluya niba wumvise umwuka w'Imana avugana nawe mugoroba ukavuga uti hari ibyo gutunganya na Yesu uzamura ikiganza dusenga Imana turagushimye mwana Imana yacu wari ubizi neza yuko twebwe ubwacu tutabyishoboza utanga umwana wawe kugira ngo azadutereme imbuto y'ubushobozi kugira ngo nakurira muri twebwe dushobore gusa nawe urebe ibiganza bizamutse imbere yawe kuri uyu mugoroba uvugane natwe twese urabizi iyo tubumbuye akanwa ntabwo tuvuga nka Yesu urabizi iyo turi twenyine dutekereza ntabwo dutekereza nka Yesu urabizi no mu byo dukora abandi batatureba kandi wowe utureba ntabwo tujya tukumvira nk'uko bikwiriye uramura ikiganza cya umwami wacu Yesu Kristo uwatsinzwe mu mutima wese umweze umutunganye umwejesha amaraso yawe ariko kuruta ibindi byose umuteremo iyi mbuto yo gushaka umuteremo iyi mbuto yo kwifuza umuteremo iyi mbuto yo kugendera mu cyifuzo cyo gusa na Yesu umwami Yesu turashaka gusa nawe kandi umwami mwuka wera niwe twahawe kugira ngo ujye udufasha udufashe duse na Yesu duheshe umwami wacu icyubahiro tuzana ubwami bwawe tugenda hose natwe duhabwa umugisha tuwuhesha abandi ngo ni mu izina rya Yesu umwami wacu Yesu Kristo reka twongere Imana amashimishe kw'ijambo ryayo ajya mbere yuko dusoza uyu mwanya umwanya w'igiciro cyane kuzimana yatuganirisha tugira ngo ijuru ntabwo rikora